Bakareba ubundi umuntu ukora ibi bintu we byo kwifotora, agashyira ubwambure bwe hariya, niyo wabubika. Ubu nafotora umugore wanjye nkamushyira muri telefone? Reka, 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 reka. Eh? Ibyo bintu ntabwo wabikora wowe. Ni ukuvuga ngo buriya hari nibwo baratajya kumureba ko koko nk'ubu ngubu bigaragazwa ko yanyweye urumogi, yanyweye urumogi. Na Godfather namubonye abitangaza kuri space arufite mu ntoki. Arufite mu ntoki. Urumva n'amafoto arahari. N'amavideo. Bamufunge. No, uvuze ko biriya bintu biri guterwa nyine na depression y'ibyo bintu. Yego. Afite depression y'ibyo bintu, arayivamo amaze akavamo, umugore agiye gutega moto. None yamana asubira inyuma, ngo asubira inyuma n'umuvuduko agiye kumugonga. Wa mugore arasimbuka. Asimbutse, ubwo nyine yamana ntiyamugonga. Ariko yamana akaba yari yaratorotse ubutabera. N'ubundi yari yarahamagajwe se? We ni ukuvuga ngo amaze kumugonga Yesu. None se amakuru mfite? Mu byo bapfa rwose. Si Kayitu. Nabo urukundo rwabo ni ruke cyane. Werekatira ko bya Kayitu cyane. Kamaro ari mu bantu bahubwo basenyera Kayitu. Buriya se? Uzi Kamaro yakugiriye inama si yo kurara amajoro asaba hostinga ibihe byinshi. Wenda bashobora gusanga n'ibyo bintu byose bitarabayeho. Ni ukuvuga ko case ya Mano ijya gusa n'iya Sikayito. Neza. Kuko Kubera harimo ibintu byo ya Mano kurumana. yamurumye amazuru, Sikayito nawe yamurumye ugutwi. Ahubwo abagabo muri iyi minsi ko barimo kurumana cyane ra. Byagenze gute? Nta mbaraga bakigira? Oya, kubera abagabo muri iyi minsi kwirirwa barya bwa bukaroni bwa Indomie, nta mbaraga bakigira. Nta mbaraga bakigira. Noneho hari ikintu numvishemo hariya ngo yaranamugonze, ni Marina. Kuko nyine Marina murahura, niyo mwahura uri umuhanzi umeze gute kandi muririmbana, akubwira ko atakuzi. Nubaho nawe mwahuye. Ajya banga urinde. Ku buryo ashobora kuvuga ngo ni we Nyamabondo se? Yamaze nose ngo ni Nyamabondo, imibare na target. Hari igihe Irene yaba yikurikirana, hari ibintu. Sibyo se? Yego. None uriya nawe bakaba ari mu nkundo, ariko kandi harimo imibare. Harimo indi mibare. None se Irene ubwirwa n'ikintu atarongoye muri ufite za miliyoni? Akaba yari None se Irene urumva ari kujya kwemera kurongora Aisha wo muri iyi mihanda? Ubwo se yishe agahinda aragakira? Ntaje arongorwa na Yaka. Yaka we ntibamuteye indobo. Cyangwa na Nzovu. Na Nzovu. Yes, ibihe byiza, none ndabasuhuje ndetse mbahaye n'ikaze, nshuti Nutse umuntu bakunzi birimo bacu. mwana. Utarinjamo se? Yes. Nyita GB Entertainer, nyita Humble Man, nyita Stronger Man, nyita Future Maker. Kuza amarere muri kutubona kano kanya yuko nicaranye na Nyamabondo, umwe mu Iz'amarere muri iyi minsi zirimo ziratwika. Warabibonye? Ni ukuvuga ngo abakunzi bacu bose bayigaruyeho amaso kabisa. Ubwo iz'amarere biterebye terebye. Ibintu ni fresh cyane. Yego, iyo nicaranye n'umwe mu basitari ba danger, bahita bamenya yuko Okay, ibintu ibintu ni ni okay. Abayegisi bashe ntibashaka bagaruke, ntacyo mutakoze ngo mundagize, ariko kubw'Imana ndacyagaze. Salamaleku kubaneza iminsi, ndabamenyesha ko ndabarenze muri ino minsi. None aha ni kuzamarere. Kuzamarere. Iz'amarere nababwira rero, iz'amarere zaje gukosora ibintu byose byari byarakosamye. Umva mada, urongera kunyuramo aho ngaho washya nawe uzangaha tukotse. Wabyumvise? Ahita yitereka. Naribi ni ukuvuga ngo rero nshuti zanjye munkunda kandi munkurikirana, mumaze kubona ko icano yaje guhindura ibintu byinshi byari byarakosamye. Icano, niba ushaka umusitari umeze gute, ushaka gushyira muri commentaire bamuzane. Bamuzane. Ubundi ibintu bigende Ibintu neza. bigende neza, aha. Iz'amarere zirakize. None se Nyamabo? Karame kabiri. Uyu munsi natunguye, naraye nunguye ndetse nimugoroba. Watunguwe n'iki rero? Natunguwe n'umuntu witwa Yamana. Yamana ngo urumogi bamusanzemo urumogi, yaragonze umugore. Yamana afite nk'ibyaha 300. Yamana agiye akora amakosa menshi mu minsi yasize, ariko bikagaragara nk'aho ari trauma cyangwa ari ibindi bintu. Trauma. Ni ukuvuga ngo ubundi Yamano igihe kuvuga ngo ubundi indangagaciro ze zatakaye igihe amafoto yajyaga hanze y'ubwambure bwe. Amavideo. Amavideo y'ubwambure bwe. Buriya ni ukuvuga ngo nibwo buriya ubundi ni ukuvuga ngo turetse ko nyine dufite ubuyobozi bwiza bugera par étape par étape. Burya nyine nibwo baragiye kumuganiriza bakareba ubundi umuntu ukora ibi bintu we byo kwifotora, agashyira ubwambure bwe hariya, niyo wabubika. Ubu nafotora umugore wanjye nkamushyira muri telefone? Reka, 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 reka. Eh? Ibyo bintu ntabwo wabikora wowe. Ni ukuvuga ngo buriya hari nibwo baratajya kumureba ko koko nk'ubu ngubu bigaragazwa ko yanyweye urumogi, yanyweye urumogi. Na Godfather namubonye abitangaza kuri space arufite mu ntoki. Arufite mu ntoki. Urumva n'amafoto arahari. N'amavideo. Bamufunge. No, uvuze ko biriya bintu biri guterwa nyine na depression y'ibyo bintu. Yego. Afite depression y'ibyo bintu, noneho hahita hazamo no gushaka umugore. Uriya mugore ntabwo yigeze akunda ya mpano. Niyo mpamvu numvishamo ibintu byo gukuramo. Gukuramo inda. Ukura umuntu ntabwo wamukuramo inda. Buriya nibyo, niyo byibura niyo waba umukundaho gatoya, byibura ugerageza ukavuga ati: "Reka mfe kugira." Mfe kugira ni iki? Ariko niba nawe wa mugore, uriya mugore nawe yakuyemo inda, yamara afite ibimenyetso, ashaka nawe yakagombye gukurikiranwa. Birashoboka. Kuba afite ibimenyetso. Ndavuga ngo icyo gihe yarakuyemo inda ari umugabo babana, baba barabyumvikanyeho. Gukuramo inda, oya, bose bagombye kubihanirwa ibyo bintu. Gukuramo inda, dufite amategeko abihana. Gukuramo inda byemezwa n'urukiko, ibikorwa byiza ko bagomba gukuramo inda. Niba bataraciye mu rukiko bikagira gute, n'umudogiteri wayikuyemo yagombye kuba ubwo tuba tuvugana ubu ngubu anari muri RIB. Ah, iyi case ya Yampano ntiraza kuzamo ibintu byinshi ubwo? Ibihe byinshi. Wenda bashobora gusanga n'ibyo bintu byose bitarabayeho. Ni ukuvuga ko case ya Yampano ijya gusa n'iya Sikayito. Neza. Kuko Kubera harimo ibintu byo Yampano kurumana. yamurumye amazuru, Sikayito nawe yamurumye ugutwi. Ahubwo abagabo muri iyi minsi ko barimo kurumana cyane ra. Byagenze gute? Nta mbaraga bakigira? Oya, kubera abagabo muri iyi minsi kwirirwa barya bwa bukaroni bwa Indomie, nta mbaraga bakigira. Nta mbaraga bakigira. Noneho hari ikintu numvishemo hariya ngo yaranamugonze. Ngo mu kuvuga ngo ubundi ikintu ngo uriya mugore agaragaza, ariko sinzi niba ari byo, twe tuba tuvuga amakuru twakuye ku mihanda. Ku mihanda. Ni ukuvuga ngo Yampano yatwaye imodoka ari kuri telefone. Ari kuri telefone. Umugore aramubwira ngo: "Va kuri telefone ubone utwara imodoka cyangwa uparike ku ruhande." Yampano ahita aparika atari ku cyapa, atari hehe, ahita avuga ati: "Mvira mu modoka." Aparika mu vezari. Avuga ati: "Mvira mu modoka." Umugore ayivamo, amaze kuvamo umugore agiye gutega moto. None Yampano asubira inyuma, ngo asubira inyuma n'umuvuduko agiye kumugonga. Wa mugore arasimbuka. Asimbutse, ubwo nyine Yampano ntiyamugonga. Ariko Yampano akaba yari yaraturutse ubutabera. N'ubundi yari yarahamagajwe se? We ni ukuvuga ngo amaze kumugonga yahise atoroka ubutabera. Yahise atoroka. Amara nk'ugiye kwihisha, ariko baza kuvumbura aho yagize gute? Aho yagiye, aho yarengeye. Nuko rero. Yego, ahangaha hari inkuru wenda nshaka kubanza kubasomera gatoya. Inkuru yanditswe mu gitangazamakuru Igihe, aho bagiye kutubwira Wasomye inkuru ya RIB se kariba yizeye? Bavuga ngo RIB yafunze Yampano. Urumva ni inkuru nyine. Ni inkuru iyo. Iyo ngiyo ni inkuru. Kanyumve neza. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwemeje ko rwataye muri yombi uwo Rizagwira Florien wamamaye mu muziki nka Yampano. Ba bagore zamaze kuba nyinshi, batangiye kujya basaduka, yego. Akurikiranweho ibyaha birimo gukubita no gukomeretsa ku bushake, gukoresha ibikangisho, kunywa ibiyobyabwenge n'ibindi, bya bindi byose wavugaga. Ni amakuru Igihe yahamirijwe n'umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha, Dr Murangira B Thierry. Ati kuwa 16 Gicurasi 2026, RIB yafunze uwo Rizagwira Florien wamamaye nka Yampano. Arakekwaho ibyaha bitandukanye birimo gukubita no gukomeretsa ku bushake, gukoresha ibikangisho, kunywa ibiyobyabwenge ndetse n'ibindi. Amakuru ahari ahamya ko ibi byaha yaba yarabikoze mu bihe bitandukanye. Icyakora nyuma yaho amenyeye ko yarezwe, yaje gutoroka akomeza gushakishwa, aho aboneye ko nta maherezo aza kuva aho yari yihishe yitaba ubugenzacyaha. Urumva ko yajemo kwihisha. Ubwo ni ukwihisha ubutabera. Ngo ku rundi ruhande hari amakuru avuga ko uyu muhanzi yahohoteye umugore we mu bihe bitandukanye, ariko biza kuba bibi kurushaho ubwo yamugongaga. Vava usanzwe ukundana n'uyu muhanzi uherutse gutangaza ko uyu musore yamugonze, akamukubita, akamuruma izuru ndetse akamutera ubwoba ko azamuhitana igihe yaramuka Ariko rero urimo kuvuga ibintu abivuze. byinshi. Abivuze, ndagira ngo nyine tubyumve neza noneho. Twebwe twiye kubyumva neza natwe, reka twanarize, dukurikize ibyo RIB yatangaje. Reka tuhite tumenya aho rero Yampano aherereye. Aherereye kuri RIB ya Kicukiro. Ego, aha. Ndagira ngo n'ubundi dusome ibya RIB kandi twagize. Yes, RIB afungiye kuri RIB ya Kicukiro. RIB nijya ubona itangaje ikintu, RIB ntabwo itangaza ibihuha, itangaza ibintu by'umuntu ifite. Yampano arafunzwe, araregwa ibyaha 400. Harimo kunywa urumogi, gukubita no gukomeretsa, guhoza umuntu ku nkeke, gushaka atarasezeranye. Ariko uriya mugore ngo yaramwibye. Ngo nanjye ibyo nabyumvise. Uriya mugore ngo amumazeho ibintu. Ni ukuvuga ngo ariko n'ubundi amakuru ahari yizewe, uriya mugore akaba yarasohoye ziriya videwo, niwe zitanze kugira ngo zijye ahagaragara. Ziriya z'agacurama se? Za mbere. Ziriya zo kwinyesebura. Noneho bagiraga ngo uriya mugore ashaka ko biriya bintu bibasaga, none akabona ukuntu aba yitwarira ibintu gake. Gake. Gake gake. Kuko urabona no biriya bintu bimaze kuza byamugizeho ingaruka. Hazamo kujya gusobanura kwa Emirene, hazamo kujya gusobanura hehe. Gusohora indirimbo za hato na hato. Za hato na hato. Bituma bigenda bigira gute rero? Bifata Ni ukuvuga ngo rero uriya mwana yari afite ihungabana. Ukavuga ko ariyo mpamvu yose yabimuteraga. Uyu ko kuno kwezi Ubwo kutureba rero, abasitari bakomeye. Nari ngiye kubigarukaho na Sky2 ngo aragezwa imbere ya parike, nigeze kubisoma hera. Sky2 ubwo ntajya, ariko buraza agiye nko kuwa gatatu. Sky2 nawe nabibonye hehe, ariko byanga bikunda nabyo. Ariko ubwo ni muri Gasabo. Byanga bikunda. N'umugore wa Sky2 nawe yavuze ngo Sky2 ubundi ntabwo yifuza ko bamufunga, yifuza ko bamujyana nk'Indera, akaba ariho bajya kumufungira, kuko ni nawe watagaje ko umugore we Sky2 anywa urumogi. Sky2 rero bagiye kumupimisha urumogi, bagezeyo igipimo kiraturika. Pubu! Neza. Igipimo cyaturutse ku buryo barimo kugishakisha, barimo basanga Baravuga ngo rwari rwinshi. Rwari rwinshi ku buryo barimo kwibaza. Urabona ko ibishanga byubatse, hari igihe barimo kuvuga ngo cyaguye nk'inyandungu. Ariko hari n'ikindi kibazo gishobora kuba kiri mu bagore. Ku yandi makuru nkesha umuntu witwa Kamaro, inshuti ya Sky2, ngo buriya ngo n'umugore wa Sky2 nawe ngo nawe yashaka kwitwarira ibintu, ngo harimo ngo n'amazu, ngo nimba aherereye he. None se amakuru mfite Ngo ni mu byo bapfa rwose. Sky2 Nabo ngo urukundo rwabo ni ruke cyane. Wereka tureke bya Sky2 cyane. Kamaro ari mu bantu bahubwo basenyeraga Sky2. Buriya se? Uzi Kamaro yakugiriye inama si yo kurara amazu asaba hositinga. Ni ibyo ngibyo. Ayayayayayaya. Kandi baje kubona ko gusenya nta muntu utasenya. Rimwe na rimwe nuko twebwe tuba turi abasitari, ibintu byacu bijya ahagaragara, ariko ubu ngubu hari abandi bamaze gusenya kano kanya ariko bitavuzwe, hari abandi barwanye bafite icyaha kimeze nk'icya Yampano ariko bitavuzwe, ariko hari abandi bameze bafite ibyaha nk'ibya Jihadi ariko bitavuzwe. Ni ukuvuga ngo rero rimwe na rimwe twe kubera ko tuba turi public, kandi bavuga ngo twe twagombye kuba ijisho rya rubanda cyangwa imboni abantu barebererwaho, ni ukuvuga ngo rero dufate mu makosa bagomba kudufunga. Ariko rero hari ikintu noneho gitangaje ngira ngo ugarukeho. Iriya videwo ya Yampano yatayemo abantu benshi, urabizi. Iriya video y'Amano n'ubu ngubu urabona baracyayiburana, nubwo Yampano ejo bundi yajijishije agatanga imbabazi, ariko buriya ni nk'Imana iba yamukorewe, bati: "Saba imbabazi za nyirarureshwa, nibagufata nibaragusangayo uzavuge ngo watanze imbabazi." Ariko njye ikintu kimbabaza kurusha ibindi, ko Jihadi biriya bintu atari wabitangaje, ko Jihadi biriya bintu byamusanze muri groupe, Jihadi afungiye iki? Nawe ni ikibazo wibaza. Nose Yampano ubundi asaba imbabazi Jihadi ziki? Ziki? Ngo si we wamutanze se? Kandi yajemo nyuma aje kumushinja, ariko akaba ari abandi bantu babiri bashinjije Jihadi. Sibyo? Harimo uwamusanzeyo wamutinganye, Semuhungu. Si yamusanzeyo se? Yamusanzeyo. Kandi utekereza wumve abantu bose bafungije Jihadi cyangwa bamuvuzeho, bose bagomba gufungwa, niko kuri. Byanga bikunda. Byanga bikora, bose bagomba kujyayo. Ariko iriya video y'Amano banze inatera umwaku. Ko ya no kuvuga ngo umuntu wese wavuze kuri Jihadi, kuko Jihadi barayafunze, ngiye mumufata nk'umuntu warenganye kuko yari ari muri groupe, ariko umuntu wese wafungije Jihadi cyangwa amuvuzeho nabi agomba kumusangayo. Agomba guhita yimanukira. Ni danger. Ngo ariko ngo mu kanya ngo wari uri muri Iwacu na Muzika Festival, ngo wahuye ngo n'ibyamamare. Ariko sha birakennye. Biba bireba nabi, bireba nka madwedwe. Nuko wenda umuntu ubateguye turiya tuntu aba yabateguriye udukeke n'ibyayi n'amaji, ubundi sha birakaze. Ndagutunguye. Oya, Bushari twari tuzanye, kuko Bushari twabanye mu isheni. Umwe waririmbye Amashu, niba ari ke Kirisizi, Kirisizi. Niwe wantunguye. Na Mari nawe twaganire ku maso ku maso, bajyaga bavuga ngo yaguze ikibuno, ariko Wabonye nasanze kiriho. We nasanze ari amagambo. N'amagambo. Ni amagambo, ntakiriho, ntacyo yaguze. Kwisiga se ko byano babangara? Oya, kwisiga byo yarisize, kuko iyo umurebye uhita ubona ko ameze nka mukuru wa Esther. Neza. Nari nkubajije ngo rero ninde wagutunguye muri make ubundi hariya? Umuntu wantunguye kurusha abandi ni Marina. Ni Marina. Kuko nyine Marina murahura, niyo mwahura uri umuhanzi umeze gute kandi muririmbana, akubwira ko atakuzi. Ni ukuvuga ngo nawe mwahuye Ajya avuga ngo: "Urinde?" Ku buryo ashobora kuvuga ngo: "We ni we Nyamabondo se?" Ii, yavuze ngo nose ngo ni Nyamabondo nkaba Uti wahese. Ngo yo ngo uranyesipira. Yego. Wisanze uri hariya, ninde waguhamagaye? Nawe ugiye kuzazengurukana n'abandi igihugu cyangwa hari impamvu Yes, yenda nibyo ndimo yatumye ujyayo? ndapanga. Kuba najyana nabo ni ukuvuga ngo nahamagawe n'uyu nguyu bita Kimomo. Ni Kimomo se? Kimomo nyine, uyu nguyu uvukana na Rocky se? Yanga. Cyangwa ni Junior ahubwo? Junior. Manager wa Chriss Eazy. Manager wa Chriss Eazy niwe twari duhari. Arava akagenda n'akandi karimo bagiye gututamo vuba aha ngaha. Arambwira ati ndahagera ndareba ukuntu bimeze, turavugana. Buriya ni ukuvuga ngo yaragiye no kunzana ngo angeze aha ngaha, ariko nari mfite gahunda n'undi muntu, niwe uzanye ba Patrick abageza aha. Niba se gahunda mwari murimo gupanga, wenda utubeshuriyeho, harimo iyo kuzazengurukana na Chriss Eazy muri kumwe? Nawe arimo. Cyangwa wenda ni Iwacu na Muzika yose? Ya hafi ya yose. Nibyo rero ndimo ndashakamo ibiraka. Iwacu buba gukandira. Ku buryo bankandira. Byibura. Kuko Iwacu ni Iwacu na Muzika Festival, ariko biterwa inkunga na MTN. Kandi ukuvuga ngo na Primus ko nabonye ari ihari, Primus Guma Guma. Oya, ubundi kuntu biriya bintu biba biteye, ni ukuvuga ngo Iwacu na Muzika ni MTN. Ariko Primus iteramo inkunga. Ubundi ukuvuga ngo iriya ngo niyo yasimbuye Guma Guma. Aha niyo mpamvu ni ukuvuga ngo MTN, iyo bagiye MTN bicuruza amayinite n'ibindi, Primus nayo iri gucuruza icyo kunywa. Niyo mpamvu bigenda, ni umuterankunga mukuru buriya nawe wa Iwacu. Urumva rero ko ari ibintu biba bimeze neza cyane. Ari terebye. Imihanda rero ikomeje kunyerera. Inyerera gute rero? Imihanda ikomeje kunyerera, Aisha agize gutya baba muteye inyuma. Pya! Irene nawe Emre Munene ntaramubona, ni umugabo ukuze. Rwose twabonanye turaganira, ampana nimero ye nyirizina akoresha, arambwira ati narabuze nimero yawe, narayibuze. Tujyaga mbona nimero zawe ariko nkabona akateza ko atari iyawe. Ahita anshyira mu murabona agomba guha akazi. Mu biganiro. Mu biganiro. Ubu tugiye kujya tukubona kwa Irene rwose. Ku wa kane murambonaho cyangwa ku wa gatanu murabona nicaye ndimo ndatogota, ndi mu gasuti. Kwa kundi kwawe. Na ka gakweto ko kwa Ben ariko uzakazane. Oya, kwa Beri nayafoze. Byibura uza ku buryo ikiganiro cya mbere tuzabona iriya ya Force kabisa. Wenda ngewe ndi mu gatise meze neza, nshima Imana, ubona byose ari terebye. Icyo nari ngiye kugarukaho, Irene yateye ivi. Irene yateye ivi. Abantu bose bari biteze ko umukobwa wo mu Bubiligi. Ariko Aisha yabirwariyemo trauma, yaravuze ngo batwaye imbwa. Yego se. Ii, yaravuze ngo ntabyo ureba yafashe rero namwita imbwa, ngo ntacyo ajyanye imbwa. Niba rero bari bukomezanye muri filime bakoranagamo bombi, niba bageze gute? Ariko Aisha ni ukuvuga ngo hari igihe wishyiramo ikintu ariko utazakibona. Aisha yakundaga Irene, kandi rero urabona kuba muri iyi minsi kuba ku isi ni imibare na target. Hari igihe Irene yaba yikurikirana, hari ibintu. Si byo se? Yego. None uriya nawe bakaba ari mu nkundo, ariko kandi harimo imibare. Harimo indi mibare. None se Irene ubwirwa n'ikintu atarongoye umuntu ufite za miliyoni? Akaba yari None se Irene urumva ari kujya kwemera kurongora Aisha wo muri iyi mihanda? Ubwo se Aisha agahinda aragakira? Ntaje arongorwa na Yaka. Yaka we ntibamuteye indobo. Cyangwa na Nzovu. Na Nzovu. Nawe urabagana. Ntabwo ari ukubaga, buriya ari ukuri. Kandi ukuri tuba tugomba kukuvuga. Cyane. Wabyishimiye bingana gute nawe ko kuri umwe mu basitari uvuga ati Irene? Ubu ko biri hari mu kwa munani. Urumva Irene ntabwo nari muzi neza. Urumva na ba Philipita bari bahari n'iki n'iki, barimo kuvuga ngo Philipita ngo niwe usigaye. Ariko abagabo barakundwa, siko natangiye kubona hari abakobwa bari kwidekarara ngo Irene ari kuzabarongora di. Narabona nabonye w'inzobe umeze nk'ukuzemo kandi na mwiza, ngo yari yarishyizemo ko Irene azamurongora. Yabyishyiragamo ko azamurongora se kandi bari bataranahura? Yaramuterese. Ni bari bataranahura na rimwe. Buriya se? Ii. Bari bataranahura. Bamwita Nyamabondo. Ca tuba duhuye. Muri iyi minsi harimo ibibazo bikomeye. Urumva DC Kerema arepfiriye. Yego we. Yagezeyo, amaze kugerayo asanga harimo icyorezo bita iseru. Ubu nta muntu wemerewe gusohorwa. Sinabimenya neza niba bemerewe cyangwa batemerewe, ariko iyo harimo iseru, kuko natwe turiyo ubushize, kugira ngo dusurwe babanje kudutera inkingo. Namwe mwasanze iriyo icyo gihe? Ni ukuvuga ngo igera ikaza, uvuga ngo hari nk'umuntu muba muri kumwe ugasanga ntigeze yikingiza iseru. Iyo rero izigarutse, biba ngombwa ko bajya bakabakingira mwese. None se rero ni mbi cyane, iyo igufasha bagushyira mu kato. Iyo bayigusanzemo bahita bagushyira mu kuko kato. uhura n'umuriro udashira nk'uwa Ebola. Wumvishe ko n'umupaka wo muri Kongo ufunze kubera Ebola. Yego, nigeze kubyumvaho. Urafunze, buriya munyarwanda wemerewe kwambuka nta mukomane wemerewe kwambuka, babanze barwaye kiriya cyorezo. Bivuze ngo buriya abantu bari mu igororero kano kanya ntibemerewe gusura? Nta nose wasura gute kandi harimo icyorezo? Harimo icyorezo. Barabanza bakabatera inshinge. Natwe ariko byagendaga. Ko ibintu bikomeje gukomera. None se wenda ahantu ushaka ko dusoreza, wenda aya makuru aba ari imihanda, wowe urabivuga iki? Abasitari bose ko tubona bashiriye mu magororero, cyane cyane Kandi bajya kurega ibyaha bijya gusa. Sasa nka Dise Kareba wifunze, wagiye kuragira ibintu bitari ibye, akabyashaka kubyishyiraho. Ubonye na Papi ibyo nawe Na Papi nawe uzi ko ejo bundi bamukata imyaka 5. Urumva nawe barimo baramugira amajanja. Inkiko zanjye kumugira amajanja, ni ukuvuga ngo buri kintu papa arimo arasabwa ni ukwitwara neza. Yamara kwitwara neza, bikagira biti ubundi ibintu bikagenda neza. Buriya hasigaje ubujurire. Byibura. Ahubwo azasomerwa ryarira. Hajya papa azasomerwa rya, ariko ni vuba ahangaha byanga bikunda. Ntago nari nasomye iriya nkuru neza. Ariko igihari ni uko ari hanze, ari kuburana ari hanze, ibyo byo birazwi. Ibisigaye wenda tuzabimenyeshwa mu makuru ari imbere. Noneho ikibazo ngere ndi kukubaza, uri kubabona bariyo, bafata ku mavuta, ba Jihad bariyo, ba Semuhungu bariyo. Papi, wiriwe ute? Meze neza. Ni Nyamabondo. Aha. Alo? Yaharambe. Nari nshoje nyine, uri hehe? Gasozwe n'iminsi, ubusa ni saa 5. Hoya, nahise njyana abana ku ishuri biga mu Ruhango. Ubu rero ntiwambona, nawe nagiye i Musanze. Bagiye Musanze, ubwo turakora ejo mu gitondo. Tuzavugana ntari Nyamabondo wanjye. Sawa, ntari burakoze cyane. Ubwo nta n'ikindi kintu narenza kuva utari i Kigali. Yego. Ni ukuvuga ngo mbajye wumva bose ko tuba tunavugana. Ni n'abandi mo ndababaga. Ndabavugana nabo. Ibyo ntacyo bitwaye nese ko ari Ni ibibera. ukuvuga ngo Papi ni umukire mwitendetseho. Ariko ni ukuvuga ngo ubundi Papi ntabwo yagombye kubabazwa biriya bintu. Papi baravuga ngo ubundi intumwa ntiyicwa. Papi yitabye nk'umunyamakuru. Agera nk'umunyamakuru watumwe na BTN. BTN ikora Aragenda inkuru. Akora inkuru. Inkuru imaze kuyikora, uzi ko ngo bagira diregiteri iki ubisuzuma, akareba ko iyo nkuru Uwo bita itagize chief icyaha. editor. Chief editor. Arayemeza, bayisinyaho. Iragenda ijyayo, ariko bitewe n'uko wenda uwo mukire atumvaga yuko najya kurega Papi muri ririya ntuza ntacyo byari kugira, aciye bajya kumurega muri RIB. RIB rero nayo upfa kuba gusa uri umuturage utanze ikirego, RIB iracyakira. Imushyikiriza inkiko, ariko ikitegeri Papi yari abizi. Wa mukire se wa Kirema, umwe wari ufatanyije na Kirema, niwe wamutayemo? Kuko bavuga ko ririya shuri bavuga yuko Kirema afite uwo barufatanyije. Ujya wayibereye mu Bushinwa. Ari nabyo umuvugizi wa RIB yavugaga ati kuki abanyamakuru mwivanga mu bintu n'iki n'iki bitari n'ibyanyu, muba mushya mwarura iki? Ni ukuvuga ariko yavugaga disikiremu. Ni ukuvuga ngo disikiremu yararagiye. Ni nk'uko bene utubare iz'amarere ubu urayiragiye. Ntabwo rero utubare, ntabwo wakora ibintu bigize icyaha, RIB kuvuga ngo kureho icyo kintu kandi atari icyawe, ujye kuvuga ngo murabona ngo turafatanyije kandi wowe ntabwo uhemba. Ufite umuntu ugira disikiremu irahagarara biriya bintu, ariko ari umuntu utanga amafaranga kugira ngo byubakwe. Wabyumvishe? Nibyo rero baba bavuga. Ni ukuvuga ngo rero rimwe na rimwe papa w'amakuru yatangaje yariyo niwe wamwihamagariye, aravuga ati vayo nguhe inkuru. Kandi twese tuba dushaka views. Cyane. Yewana, none se mu rugendo rwo gushaka views abasitari bacu bitware gute? Ni nacyo nashaka ko dusorezaho, kuko benshi Ngo views ziradushuka. Ni ukuvuga ngo urabona hari umuntu wifuza kugira 100,000, hari uwifuza kugira 5000, hari uwifuza kugira 3000. Ariko noneho ni ukuvuga ngo ushaka views nyinshi zizamo gucumura no gukora ibyaha. Yego, ubwo rero bagende gake. Buriya nka Jihadi ujarije ibintu yafungiwe, keretse ko buriya ibyo yababurize ntabwo ari byo baba bamufungiye, aba yafunzwe n'ibyaha yagiye akorera ku rundi Mu bindi biganiro. Yes. Nyine RIB iraguhamagara ikakugira inama, ikavuga ngo ibi bintu bihindure gutya na gutya. Iyo utabyubahirije ukabikora gatatu, gatanu, kane, iyo bagufunze nabyo urabizana. Niyo mpamvu bamurega ibyaha umunani. Eba, eba. Yes, Nyamabondo, nyemerera wenda dusoreze ahangaha. Amakuru y'imihanda tuzaba duhura kenshi, tuyanyuremo tuyacacambuwe kugira ngo bigende neza. Gira akantu ubwira abakunzi bacu kuzamarere. Oya, iz'amarere nta kintu nababwira, kuko ntabwo twe tujya dusaba subscribe. Icyo twebwe dusabwa ni ugukora neza kandi tugakora buri munsi, kandi tumaze kubyubahiriza. Cyangwa ikintu musabwa no kutura mukadukunda cyane cyane Abanyaburayi, kuko iyo mwabirebye cyane, ni ukuvuga ngo icyo gihe tugira gute, bose abona amafaranga yo kumpemba, nanjye nkamera neza, tukareka kujya kwiba. Imana ibahe umugisha n'akagaruka. Ciao.